ururiho series ndakubwira ko ariyo seri ya mbere iri kubica bigacika mu Rwanda. Nyarukira kuri YouTube maze ushake channel yitwa Afri Cinema TV ukomeze uryoherwe. Yes, reka nongere ngushimire kandi ngwikaze iyi ni Kigali News mu masiko cyenza mu bimenyera ko atubagezaho amakuru yibanda cyane ku myitagaduro ndetse n'andi makuru ashyushye abari kugenda avugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tugezeho n'andi makuru ashyushye abari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Rero niba ari ubwa mbere dukurikiye, reba munsi ya video kure subscribe maze dukomeze tugende tubana muri izo gahunda atugenda tubagezaho. Ndagushimira cyane rero kuba ukomeje kubana natwe. Yitwa Mutoni wa Senadia, umukobwa ukunzwe cyane muri filimi umuturanye ahazwi nka Muganga. Mu minsi ishize twabagejejeho ko yarari mu marushanwa ya Miss Global Beauty Rwanda. Kuri ubu ngubu rero ni ibyishimo bidasanzwe kuri we ndetse no ku bafana be, dore ko kuri ubu ngubu yamaze kwegukana rino kamba rya Miss Global Beauty Rwanda. Nibyo rero tugiye kugarukaho mu buryo burambuye. Mutoni wa Senadia rero mu bakinnyi ba filimi bagezweho muri iki gihe, abikesha rero filimi umuturanyi, kuri ubu ngubu akaba yegukanye ikamba rya Miss Global Beauty Rwanda umwaka wa 2021, dore ko yagiye mu iri rushanwa afite amahirwe ndetse akaba yari yifitiye n'icyizere. Kuri ubu ngubu rero akaba yageze ku nzozi ze, akaba ari ibyishimo bikomeye kuri we ndetse no ku bafana, dore ko ku matora yo kuri interinete yaje ku mwanya wa munani, akaba yari afite nimero ya 11, akaba rero yabonye amajwi agera ku 2000 birenga ku matora yabereye kuri internet. Misi rero uyu Mutoni wa Senadia akaba rero ari umwe mu bakinnyi kuri ubu ngubu bamaze kugenda bagira izina rikomeye. Reka rero dukomeze tureba byinshi wagenda umenya kuri uyu mukobwa ukunzwe n'abatari bake abikesha filimi y'uruhererekana kinamo uyitwa umuturanyi. Uyu mukobwa rero uri mu bakunzwe cyane muri filimi nyarwanda, umukobwa kuri ubu uri kumenyekana cyane muri filimi umuturanyi. Uyu mukobwa rero w'inzobe ari mu kigero cy'imyaka 20, akaba atuye mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Kacyiru. Niwe mukobwa mukuru rero mu bana babiri bavukana. Amashuri abanza yize Saint Joseph, naho Tronkoma yiga mu karere ka Muhanga asoreza kuri Saint Joseph mu mujyi wa Kigali. Nadia avuga ko rero yakuze akunda filimi ariko ko atiyumvaga ko azakina filimi. Mu kubyiruka kwe rero yakuze yumva akunda cyane ibijyanye na computer ku buryo yumvaga azaba umuhakazi, ndetse rero akaba n'umuntu uzwi mu myidagaduro yo mu Rwanda. Yagiye yitabira rero amarushanwa ajyanye no kubyina mu bigo by'amashuri ndetse rimwe na rimwe abagatwara n'ibikombe. Avuga ko rero kubyina abikomora kuri se umubyara, dore ko abyina mu itorero ry'imbyino rya Rugamba Cyprien. Nadia rero yakoze itangazamakuru ryo kuri YouTube, ari naho rero yaje kumenyanira na makanika wamwifashishije ndetse amusaba ko yamwifashisha muri filimi ye y'urwenya yise Makanika Comedy. Mu kiganiro yatanze, Nadia yavuze ko ariyo ntambwe cyangwa se intangiriro y'urugendo rwe rwo kwinjira muri filimi. Yagize ati kubera ko narinzwe n'itangazamakuru ryo kuri YouTube, baje no kumpamagara bambaza niba nshobora gukina filimi. Umuntu rero wanyegereye ni makanika ufite seri yitwa Makanika Comedy, kuko twari tuziranye ariko bitari cyane. Kuri ubu ngubu rero umwaka urashize Nadia yatangira urugendo rwo gukina filimi. Avuga ko rero nyuma yo gukina muri filimi ya Makanika yatangiye no kurambagizwa no mu zindi filimi zirimo iyitwa Natasha ndetse n'umuturanyi ya Kibongi Clapton, yamuhaye izina rikomeye kuri iki gihe ndetse igatuma n'abantu benshi bagenda bamumenya. Yavuze ko rero ibikorwa n'amahirwe ari byo byamufashije gukina muri filimi umuturanyi, ndetse kuri ubu ngubu akaba ari nayo yatumye abantu benshi bamumenya. Rero ikaba yaramufashije kumwerekeza ku nzozi ze yari amaranye igihe kinini. Ati ni byinshi, ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere navuga, yanyeretse ko ibintu byose bishoboka, yanyeretse ko inzozi nshaka kuzigeraho bishoboka. Nyine numvaga ko nakomeza nkazamuka nkagera kure ku rwego mpuzamahanga, yanyeretse ko ibintu byose rero bishoboka. Avuga ko rero iyi filimi yamuhuje n'abantu batandukanye. Yagize ati
yamuje n'abantu ikindi yagiye igenda inyubaka kuko Kibonji Clapton ni umudirector mwiza agerageza kwinjiza umuntu muri filime ukumva ko nyine uri umukinnyi urumva ko ni ibintu byinshi yangejejeho uyu mukobwa yaravuga ko iyi filime yamuhaye inshuti ndetse ko anishimira buri mukinnyi wese bahuriye muri iyi filime umuturanyi yavuze ko rero Ufonsina n'umukonyine ari abakinnyi badasanzwe yishimira muri iyi filime nati yavuga ko rero nta muntu n'umwe wigeze umugira inama cyangwa se nawe yigeze agisha inama mbere yo kwitabira Miss Global Beauty kuri ubu ngubu akaba rero yegukanye n'iri kamba akaba ari ibintu rero byo kwishimirwa yavuze ko rero na Kibonji Clapton bahuriye muri filimi yabimubwiye nyuma yuko yari yaramaze kwiyandikisha ndetse amusaba ko yamushyigikira ndetse akamufasha no kugenda mwamamaza dore ko na Kibonji Clapton yagiye abimufashamo akagenda mwamamaza cyane cyane ku rubuga rwa Instagram rero bikaba byarafashije umukobwa kuri ubu ngubu kwegukana iri kamba rya Miss Global Beauty Rwanda ry'umwaka 2021 kuri ubu ngubu rero akaba ari ibyishimo bidasanzwe ndetse yaba ku bafana b'uyu mukobwa ndetse n'abandi bamukunda nabi yavuga ko rero yashakaga no kwitabira Miss Rwanda ya 2021 ariko abura umwanya avuga ko rero muri banyampinga b'u Rwanda kuri ubu ngubu bafiteho cyangwa se abagiye baba banyampinga b'u Rwanda Mutesi Jolly akaba Miss Rwanda 2016 ari wafatiraho icyitegererezo mu bikorwa by'indashyikirwa akora kandi ko no mu mvugo ze agiye nda yishimira ibyo agenda atangaza. Kuri ubu ngubu rero nkuko twabigarutseho uyu Nadia akaba ari we wabaye Miss Global Beauty Rwanda y'umwaka 2021. Nibyishimo rero bidasanzwe kuri uyu mukinnyi kuri ubu ngubu ukunzwe n'abatari bake muri filimi umuturanyi. Filimi inyura ku rubuga rwa YouTube filimi igenda ikurikirwa n'abantu batandukanye rero twamwifuriza kuzakomeza guhirwa n'urugendo yatangiye ndetse n'iri kamba yahawe akabya akabasha kuri byaza umusaruro reka rero ngushimire nkwibutse ko iyi ni Kigali yo news ni isoko y'amakuru yibanda ku ngitandukanyo aba ari kugenda avugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose niba ari ubwa mbere kuri iki Kigali yo news reba munsi ya video kuri subscribe maze dukomeze tugende tuvana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali yo news igenda ibagezaho gushimira cyane rero amahoro y'Imana abane namwe muri gahunda muri mwose itandukanye turabakunda cyane abanyarwanda abanyarwanda kazi ubuzima ni ingenzi amagara araseseka ntayorwa ndakubwira ko rero muganga Jean Paul ari kugira gufashe mu bibazo by'ubuzima bitandukanye kugira ubushake buke mu gutera akabariro ndetse no gucika intege mu gihe cyo gutera akabariro ndetse gufasha no mu bibazo bitandukanye abagize ikibazo cyo kurogwa arabafasha akabavura ndetse abafasha no mu bibazo bitandukanye yaba ku bagabo ubagira ikibazo cyo kugabanuka kw'igitsina gukabije ndetse n'abadamu bagira ibibyimba byo mu nda arabafasha akabavura bigakira neza wamuhamagara kuri 0788 62 77 77 akagufasha ukagira ubuzima bwiza abakunzi ba filimi nyarwanda twiyemeje kubashimisha niyo mpamvu tubazaniye inkuru nziza turakubwira ko filimi uriho series ni filimi nziza wareba maze ikagufasha gukomeza kuryoherwa inyura kuri YouTube kuri channel yitwa Afri Cinema TV wanareba munsi y'video ukabona link maze ukajya kuri iyi filimi ugakomeza kugenda uryoherwa n'ubutumwa bwiza kandi butangaje bukubiye mu iyi filimi